Bizakuramagarika. Ubundi bite byawe? Ubundi kuri gufata umunwa nakwibye. Buriya bintu uri kugenda uvuga mu nzira witoraturaza mu ngambo, buriya iby'ubujuru bizanye. Ubu se ushaka kuvuga ko umubeshyeye? Imana iriho, nzajya mpagarika abantu bose bavuge ko mbashakira ubuzima. Ubu se ko ngufashe umunwa, wumvishe ko ngufashe mu mufuka? Ese wa muginga se, ko wari ufashe umunwa, sabura gato ngo umunwa no mu mufuka? Ubu umutwe wawe ubundi haruzuye ubu ngubu. Nuzuye nameneka. Oya, ubundi uguze ikintu gitumye nguhagarika, ubundi wabanje Kiye? Oya, sitari bwa bujura bwawe. Banza umbaze ngo mpagarike iki, we kuvuga ngo ibyo kugukora mu Reba mufuka. umukobwa w'abandi ejo bundi wateye inda, ushaka kuntera inda. Umukobwa ubizanye ubu se? None se ndagutera inda uri umuhungu? Wari wabona umuhungu ubyara aho wabereye se kugeza igihe ungana gutya? Abatinganyi turabazi, tubona tw'abahungu mwenda kutumenagura. Abatinganyi? Ni nakubwiye ko ndi umutinganyi wawe we? Njye ubu iyo unyitegereje nibwo ubona njyewe ndi we. Umva ngo abatinganyi ngibi, mbaza ati ugiye kumbwira iki ko mpagaritse? Kuvanga iby'abatinganyi, abatinganyi si inaha undi barahaba, no mu Rwanda nta nubwo bahaba. Kandi uwa mbere ari wowe. Wa mbere ni njye natinganyije sosha. Urabona se hari n'umuntu wo muri iyi karitsiye wenda ugenda unabikubwiramo ibyo bintu aho wabyumvishe? Si wowe kubyumva, ahubwo abantu bose baranabivuga. Nashakaga ko dupanga, ubu se deal nashakaga ko dupanga ubundi urayizi? Kutavuga wakirorogeye. Mbese ubwo uri kumva nayimenya gute utayimbwiye? Wa mugani. Yongeye kwigendera. Wewe wigenda tutari twavuga ibyo twapanze, tutarabipanga nyine. Tuvugana iki se wowe tureba kuri umutinganyi ushaka kundabura? We ntabwo nakumva, ariko se ubundi urabona igihe umuntu wambaye gutya, undi wari wabona umutinganyi wambaye gutya man, agashati n'agapantaro man, ibyo ngibyo man, nitujya tunavugana man, jya ubishyira ku ruhande. Agashati se niko ubona umutinganyi? Ahantu mubonera aba afite utugambo twinshi. Ubwo ushatse kuvuga iki? Ubwo urashaka kuntereta. Ubu se koko waba uri umukobwa, iyo sura yawe koko yakurura umuhungu? Ariko ubwo rero wambona nambaye akajipo. Indaya kabombo, mbivuga si ubaye indaya. Ubujipo ubu ubuzanye ute? Indaya kabuhariwe kuri izi ni muri karitsiye. Indaya naswo sha. Hafese utabirakariramo ikintu naguhamagara ino se, utangiye kwishinja iby'uburaya kandi uvuze ko utari avuye, utabirakariramo ngo reka tubanze tuvuge ibyo byatumye nguhagarika. Ngaho vumvura twumve. None ko utari kuvuga? Wangurije 5. Inyana y'imbwa, mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Ushaka kuyanyambura na wa mukobwa yateye inda ukamwihakana. Turashize. Kandi igendere Kandi mwana, umunsi n'uwo. Nese muvandi, ubwo bivuze ko nkujeho pe, burundu burundu burundu. Ariko nanjye abantu bamaze kuntakariza icyizere, nanjye menya hari ukuntu nsigaye nitwara mu buryo butari bwiza. Umva basore banjye, mureke dukorere amafaranga, dushake amafaranga, kuko umusore udafite amafaranga nta muntu umukunda uretse nyina wenyine wamwibyariye.